Ubundi ikibazo ntabwo ari ni gute nabikora cyangwa se ni iki nakora. Buriya ni ukuvuga ngo ikibazo ahubwo ni ninde ngomba kuba we watuma mbasha gukora ibi bintu. Kubera iki? Anytime umuntu atangiye ngo ni iki nsabwa gukora, aba yirengagije uwo agomba kubanza kuba we mbere. Uri kubyumva noneho? Yego. Okay, urugero, iyo mvuze ngo ndashaka gukina umupira, icyo ni kimwe. Ikibanza noneho ugomba kubanza kuvuga uti: "Okay, ubundi umuntu ukina umupira ni buntu bwoko ki? Ni muntu ki? Ameze ate?" Yego, ubundi ninde mukinnyi w'umupira ubundi mba numva ashaka kuba we? Urumva icyo gihe urashaka gukina umupira, ariko kwitoza gusa ntibihagije. Ahubwo umukinnyi yitwara ate? Ameze ate? Mu gitondo iyo umukinnyi abyutse akora iki? Ese anywa amazi, anywa ibiji, arya ibivuta? Yego. Yego. Ese abyuka akora siporo za mu gitondo? Bivuze iki? Bivuze ngo step ya mbere ntabwo ari n'iki nakora, step ya mbere ni ninde ngomba kubaho unyemerera gukora ibi bintu.